byagaragaye ko imyitwarire yo gukururwa n'uwo ari we wese, yaba uwo muhuje igitsina cyangwa se uwo mudahuje igitsina, igaragara mu bantu benshi mu isi. Byagiye binagaragara kandi ko mu basitari batandukanye bakomeye cyane cyane abasitari ba pop mu myaka yatambutse, ibi byagiye bihagaragaramo cyane. Bivugwa ko kandi abasitari bagiye batuma n'abandi bantu biyumva gutya bibohora, nabo batangira kugaragaza aho bahagaze ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina, yaba nabo bahuje ibitsina cyangwa se nabo badahuje ibitsina. Muri aba harimo umuririmbyi cyane uzwi nka Miley Cyrus, Janelle Monáe, Cara Delevingne, Karen, Beratron ndetse n'abandi batandukanye. Mu Rwanda kandi naho bamwe bagenda biyemerera neza ko bamaze kwimenya, ndetse bati niki cyatubuza kuba abo turi bo, twaba turyamana nabo duhuje igitsina cyangwa se nabo tudahuje igitsina. Mu bihugu byamaze gutera imbere cyane, iyi myitwarire ifatwa nk'isanzwe muri benshi, nubwo nyine bose batabyumva kimwe. Hari ibiganiro bikomeye cyane n'amafilime atambuka kuri za televiziyo zikomeye cyane, bifite abanyamakuru bakomeye ndetse n'abakinnyi bagaragaza iyi myitwarire benshi bafata nk'idasanzwe. Hari uzwi cyane nka Ari mu kiganiro cy'inkuru zishushanyije zizwi nka animated show Big Mouth, Rick of Rick and Morty, Yara Greyjoy muri Game of Thrones ndetse na David Rosen muri Skittles Greek. Twakwibaza tutese bigenda gute kugira ngo umuntu yisanga ahantu cyangwa se yisanga ameze gutya? Nibahaye ikaze kuri M250 TV. Ikiganiro cyo ni Philosophy of Life, ngiye bakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire. Tugiye kurebera hamwe imyitwarire idasanzwe benshi bafata nk'ubutinganyi, gusa yo byo bitandukanye n'ubutinganyi busanzwe, kubera ko umuntu akururwa n'abantu b'ibitsina byombi. Ashobora gukururwa n'abantu b'igitsina gabo, akanakururwa n'abantu b'igitsina gore, baba bahuje cyangwa se badahuje. Ijambo Panasexuality ni ijambo riri mu rurimi rw'Icyongereza, rikaba risobanura ugukururwa n'abantu, haba mu kubagirira urukundo, kubagirira amarangamutima cyangwa se kwifuza ko mwagirana imibonano mpuzabitsina utitaye ku kuba muhuje igitsina cyangwa se mutagihuje. Umuntu ufite iyi mimerere ya Panasexual ashobora gukururwa n'abagabo, abagore, cyangwa se yewe agakururwa n'abantu batibona nk'igitsina gore cyangwa se ngo bibone nk'igitsina gabo, non-binary. Aba kandi bakururwa n'abandi bantu bitwara mu buryo butandukanye n'igitsina bafite, bimwe abantu bakunda kuvuga ngo kanaka ni cy'abakobwa cyangwa se ni cy'abahungu, transsexual. Muri make hari ubwoko bwinshi bugaragaza imyitwarire idasanzwe y'abantu ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina. Aba bantu bafite iyi myitwarire rero ya Panasexual baba bagirana umubano mwiza w'urukundo n'abantu bose batiriwe bajogora, ahubwo nyine bigaterwa n'uwo biyumvamo. Mu muco wacu wa Kinyarwanda tuzi ko umuntu agirana umubano wihariye n'uwo badahuje igitsina, mbese umugabo akabana n'umugore. Nyamara aho ibintu bigeze ubu ngubu, benshi ntibatinya kubana n'abo bahuje ibitsina, byose tukabishyira mu nyito ivuga ko mbe n'aba bantu ari abatinganyi. Aba bantu twita abatinganyi rero barimo amoko menshi bitewe n'imyitwarire n'imimerere y'imibiri yabo. Ushobora kuba warakuze wumva umuntu bamwita cy'abakobwa kubera ko yitwara nk'abakobwa kandi ari umuhungu, cyangwa se ukumva uwo bita cy'abahungu kubera ko yitwara nk'abahungu kandi ari umukobwa. Ingingo ijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'ibindi bishamikiyeho bigenda bigora benshi kubyumva, kubera izindi ngingo zigenda zigongana nabyo, zirimo imico ndetse n'imyemerere yamaze kubaka umutamenwa ukomeye w'amahame atandukanye mu bantu. Nubwo hagiye hariho amahame na za kirazira bitandukanye, ntibibuza ko hanabaho ibintu karemano bidafite uburyo bwo guhinduka bitewe n'uko byaremwe. Ubusanzwe hari uko umuntu avuka gushobora guhindurwa n'isajemo mu buryo bwiza cyangwa se bubi bitewe n'impamvu zitandukanye. Gusa hari n'ibidafite ubushobozi bwo guhinduka bitewe nyine n'uko byaremwe. Twibanze cyane ku mimerere n'imyitwarire y'ikiremwa muntu, nk'uko siyanse yiga ibi byombi byemeza. Hari uko umuntu avuka, gusa hari n'uruhare imibereho ya muntu igira ko ari we muri rusange. Amahame atandukanye
imico na za kirazira biriho. Bikora nk'umuntu ushinzwe kugenzura no gushyira ku murongo wifuzwa imyitwarire y'ikiremwa muntu. Gusa bino birangira ingingo ijyanye n'uburenganzira umuntu yifiteho ubwe bumutegeka kwitwara mu buryo bwe bitewe n'uko abyumva cyangwa se n'uko yaremwe. Baravuga ngo umuntu niwe wenyine. Twakwibaza tutese birashoboka ko umuntu yahisha uwo ari we bitewe n'icyo umuryango ushaka gishingiye ku muco ndetse na za kirazira zihari. Igihe bikunze se ko umuntu yigira uwo atari we, nta kindi kizangirika yaba kuri we cyangwa ku bandi. Ubundi se wowe uri kumva iki kiganiro urumva hakorwa iki kuri iyi myitwarire idasanzwe yeze mu bantu itari imenyerewe? Muri ino minsi turi kumva abantu benshi baryamana nabo bahuje ibitsina. Ese nimeruka nk'uko benshi babyemeza? Ese haba hari izindi mpamvu tutazi? Nibyo abantu biga se? Biravukanwa se? Muri rusange ibibazo byibazwa ni byinshi. Siyanse yiga ibijyanye n'imitekerereze yo yemeza ko twitwara mu buryo bufitanye isano n'uburyo dutekereza, kandi burya ibitekerezo ni byo muntu. Muri makeya twitwara bihuye n'abo turi bo. Muri iki kiganiro tugiye gusobanukirwa byinshi kuri iyi myitwarire idasanzwe ishingiye ku mibanire y'abantu no guhuza ibitsina. Iki gice cya mbere kiribanda cyane ku bantu bafite iyi myitwarire yo kubana n'abantu batitaye ku ndangagitsina cyabo, Panasexual. Kugira ngo dusobanukirwe abantu bafite iyi myitwarire ya Panasexual, turagenda tubijyana n'iyindi myitwarire ijyanye n'iyi ngiyi yo guhuza ibitsina, gusa bidasobanuye ibintu bimwe. Panasexual ndetse n'indi nyito yitwa bisexual, izi nyito zijya zihuza imimerere kubera ko zose zisobanura abantu bakururwa n'ibitsina byombi. Gusa itandukaniro nyamukuru nuko bisexual ifatwa nk'inyito ishaje kubera ko igaragaza ko umuntu uri bisexual ashobora gukururwa n'umugabo mugenzi we cyangwa se umugore mugenzi we, mu gihe nanone ashobora gukururwa n'undi badahuje igitsina. Ni mu gihe iyi mvugo ya Panasexual yo ihamya ko abantu bafite iyi myitwarire ya Panasexual, ingeri zose z'abantu bitewe n'uko bitwara ku ngingo ijyanye no gukururwa byo guhuza ibitsina, mbene uyu muntu uri Panasexual hose ajyayo, nta kintu na kimwe kimutangiriye. N'ubatinganya ajyayo ndetse n'umutari abatinganyi naho akisangamo. Hari inyito nyinshi zigenda zikoreshwa mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bitewe n'imyitwarire umuntu afite kuri izi ngingo zo guhuza ibitsina. Hari abakoresha inyito ya omnisexual, ubundi busobanuro aho abantu bakururwa n'ibitsina byombi, gusa bagakoresha ino nyito igasimbura ya yindi ya Panasexual. Bikaba bivuga bimwe, gusa bakayikoresha bashimangira ko imiterere yabo ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina ari byo bibakururira nyine kumva babihaye agaciro kuruta izindi mpamvu. Izindi nyito harimo heteroflexible, aho abafite imyitwarire baba basanzwe bakururwa n'abo bahuje ibitsina gusa rimwe na rimwe ntibabe batangwa no gukurirwa n'abandi bahuje ibitsina. Homoflexible bo baba basanzwe bafite imyitwarire yo gukururwa n'abo bahuje ibitsina, gusa ugasanga rimwe na rimwe nabo bakururwa n'abo badahuje ibitsina. Ibi ngibi impamvu mbigarutseho ni ukugira ngo turusheho kumva neza ino myitwarire itandukanye n'isanzwe tuzi, kugira ngo tuzagaruke neza ku by'inzobere zivuga, kugira ngo turusheho gusobanukirwa iyi mimerere itandukanye n'iyo benshi bemeza ko ariyo ya nyayo, ndetse yewe ntibatinye no kuvuga ko ari Imana yaremye yemera. Izi nyito zigaragaza imimerere y'abantu ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina ndetse n'imibanire yabo ziba zisobanura umuntu uwo ari we. Bivuze ngo umuntu ashobora gukontorora icyo ari cyo kubera izindi mpamvu nk'imico, imyemerere cyangwa se izindi. Ibi wabisanga mu nyandiko zagiye zandikwa n'inzobere mu iyigamibanire no guhuza ibitsina nk'uwitwa Hayfield. Ikindi kandi bigenda bivugwa ko uko umuntu ateye bigirwamo uruhare bwa mbere n'uko yavutse ndetse n'uko yakuze n'aho yakuriye, bikagira ibyo bihindura cyangwa se bikongeraho. Henshi muzumva ngo
umuntu wari wubatse afite umugore cyangwa se umugabo ni umutinganyi, cyangwa se umuntu yari umutinganyi ariko ashobora no kuba yashaka umugore cyangwa se umugabo. Byose bigenda bihura na za nyito twagiye tugarukaho kuri ino ngingo y'imimerere y'umuntu, gukururwa bishingiye ku guhuza ibitsina. Reka turebere hamwe inkomoko ya pansexual. Guhitamo ngo urakururwa n'umuntu uyu n'uyu mu buryo bwo guhuza ibitsina bitangira ryari, biza gute? Iyi nyito ya pansexual nta gihe kirekire gishize ikoreshwa kubera ko yatangiye gucicikana mu ishakiro rya Google guhera muri za 2010. Ubusanzwe dusanzwe tuzi ngo umuntu ni heterosexual cyangwa se ni homosexual. Mu Rwanda tukavuga ngo uyu ni umutinganyi cyangwa se si umutinganyi. Iri jambo ryatangiye gukoreshwa cyane ubwo amagambo nka gender ndetse na non-binary yatangiraga gukoreshwa cyane. Gusa ibi ngibi ntabwo ndi bubitindeho cyane kubera ko nyine n'inyito ziri aho, ahubwo imimerere yo kumva ukuruwe n'umuntu muhuje igitsina cyangwa se mutagihuje biza gute. Iyi myitwarire yo gukururwa n'abantu mudahuje ibitsina ndetse n'abo muhuje ibitsina byatangiye kugirwaho impaka n'abahanga mu by'imitekerereze. Dr. Sarah Lavella, inzobere mu by'ubuvuzi bushingiye ku mitekerereze n'imyitwarire, yagize icyo abivugaho. Agira ati, inzobere yabayeho yitwa Sigmund Freud yizeraga ko abantu bato bose bavuka batazi bijya mbere ku bijyanye n'imbaraga z'ubushake bwo kugira ababakurura ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina. Uyu Freud ni umuhanga wabayeho mu by'imitekerereze. Dr. Lavella asobanura ko Freud yabonaga ko ubushake bw'abana ku ngingo yo guhuza ibitsina buba budashingiye ku gitsina gabo cyangwa se gore gusa, ahubwo abana banabyerekeza ku bintu bisanzwe bitari abantu. Uyu yahamije ko guhitamo ku muntu ko yakururwa nawe ku ngingo yo guhuza ibitsina bitangira umwana akiri muto, muri cya gihe umwana bari gukura kuva akivuka kugeza igihe cya none. Ibi byose biri mu mahame ashingiye ku bushakashatsi n'ibitekerezo bya Sigmund Freud mu byo yise psychosocial stage of development. Aha rero Dr. Lavella avuga ko uko umwana agenda akura kuva mu bwana ariho yigaho kwerekeza ibyo byiyumvo byo guhuza ibitsina avukana, haba kubo badahuje igitsina cyangwa se ikinyuranyo cyabyo. Dr. Albert Kinsey wamenyekanye cyane ku bumenyi buzwi nka Kinsey scale hari ibyo yatangaje kuri iyi ngingo yo guhuza ibitsina. Avuga ko ikigera abantu bakururwaho n'abandi baba bo bahuje ibitsina cyangwa se batabihuje bigiye bitandukanye. Uru rugero rwa Kinsey scale rubara kuva kuri 0 kugera kuri 6. Iyo uba ruri kuva kuri 0 niko uba uri mu gice twavuga ko ari cy'abantu bakururwa nabo badahuje igitsina, hanyuma kugenda kugeza kuri 6 biba ari igice cy'abantu bakururwa nabo bahuje ibitsina. Imibare Kinsey yabonye bwa mbere na mbere yagaragaje ko umubare munini w'abantu ugwa hagati na hagati hifashishijwe iki gipimo. Bigenda gute kugira ngo umuntu abashe kumenya nimba afite imyitwarire yo kuba yakururwa n'ingeri nyinshi zaba bo bahuje ibitsina cyangwa se nabo badahuje igitsina, pansexual? Ikintu cya mbere kizakubwira ko ufite imimerere yo gukururwa n'abantu b'ingeri zose, baba muhuje igitsina cyangwa se abo mudahuje igitsina, nuko nyine uzisanga ukururwa n'abantu utitaye ku kuba ari igitsina gore cyangwa se igitsina gabo. Ahangaha ntago mvuga gukururwa nabo bisanzwe, ahubwo hazamo no kubagirira ubushake ndetse n'amarangamutima ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina. Uyu Dr. Lavella avuga ko abantu bafite imimerere ya pansexual bavuga ko badafite uruhande babogamiyeho ku ngingo yo kwemeza icyanyacyo ari ukujya mu rukundo n'abo bahuje ibitsina cyangwa se badahuje ibitsina. Ibi ngibi ni ukubera ko mbene aba bantu ba pansexual batiyumvisha ko abo bari bo mbese kuba ari igitsina gabo cyangwa se gore atari byo bituma bagira amarangamutima akururwa n'umuntu uyu n'uyu, ngo nuko wenda badahuje igitsina cyangwa se ngo babe bagihuje. Muri make amarangamutima yabo ntajonjora. Pansexual cyangwa se kuba ufite imimerere yo kuba wakururwa n'abo muhuje ibitsina cyangwa se mutabihuje utajonjoye, ni ibintu ushobora kwimenyaho binyuze mu kwisuzuma, ukitekerezaho, ukimenya neza wowe indani muri wowe, ukisobanukirwaho abantu bagukurura mu rukundo
ndetse n'ingingo ijyanye no guhuza ibitsina bitewe n'uburyo ubona usabana n'abantu aba n'aba. Uzasanga hari igitsina gore kitikoza igitsina gabo na rimwe, ukabona iteka barashaka kwisanzura kuri bagenzi babo b'igitsina gore, cyangwa se abantu b'igitsina gabo nabo ntibikoza abakobwa cyangwa se igitsina gore iteka, bakita ku kubana na bagenzi babo b'igitsina gabo gusa. Ahangaha rero ni ingingo ijyanye no gusobanukirwa neza uwo uri we ku ngingo yo kugira abagukurura. Hari ababimenya bakabura uko biyakira bagahitamo kubyihorera byose, hari n'ababimenya bagahitamo kwerura ku ngingo ijyanye no kugaragaza abo bari bo, nubwo biba binyuranyije n'umuco barimo bikaba byagora abandi kubakira. Twakwibaza tutese iyi myitwarire ni uburwayi? Iyi myitwarire ya Panasexuality cyangwa se gukururwa n'abantu b'ibitsina byombi ntabwo yigeze ishyirwa mu gitabo kigaruka ku ndwara zitandukanye zo mu mutwe kizwi nka DSM cyangwa se Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder. Nyamara n'imyitwarire ifitanye isano n'iyi ariyo tuzi nk'ubutinganyi muri rusange, bwari busanzwe buzwi nk'inyito ikoreshwa na benshi aribyo homosexuality, ndetse n'indi ndwara irangwa no kutishimira kugira imiterere y'igitsina wavukanye, cyangwa se ukitwara bitandukanye n'imyitwarire iranga abantu mubarizwa mu cyiciro kimwe ku ngingo ijyanye n'ibitsina gender identity disorder. Iyi myitwarire yo rero yari yarashyizwe mu gitabo kigaragaza indwara zigiye zitandukanye zo mu mutwe cya DSM uza mu myaka y'1973. Bifatwa nk'ubutinganyi byaje gukurwa muri iki gitabo cy'indwara zo mu mutwe DSM, ndetse bitarenze 2013 indwara ya gender identity disorder ihindurwamo gender dysphoria. Dr. Lavelle avuga ko gender dysphoria cyangwa se kutishimira imiterere y'igitsina kuba bigifatwa nk'uburwayi bigiteje urujijo no kwibazwaho cyane. Ababyemera bo bahisemo gukoresha inyito ituma abaganga babasha gufasha uwo ari we wese wumva atishimiye kugira igitsina nk'icyo yavukanye, bituma rero babyita gender dysphoria. Abandi ku rundi ruhande bemeza ko gushyira iyi myitwarire igaragaza uko umuntu yitwara ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina mu gitabo cy'indwara zo mu mutwe ari ukunyega, ndetse no gutuma abantu bafite iyi myitwarire baterwa ipfunwe no kugira iyi myitwarire bakavuga ko bidakwiye. Twakwibaza tutese ugaragariza abandi kutitwara kimwe nabo ku ngingo ijyanye n'abagukurura ndetse no guhuza ibitsina birakwiye? Uruhande waba uriho rwose se byakorwa gute? Ukuri benshi bagiye batanga nuko igihe ntacyo wahindura ku muntu uri we, hari ibyo wakora kugira ngo wakire uwo uri we, kugira ngo abandi nyine bakwakire. Mu by'ukuri nta muntu ugushinzwe uretse wowe ubwawe, niwe wiyizi ndetse uzi n'uburyo wahindukamo ku bushake bwawe. Muri make niwe ufite ijambo rya nyuma ko ushaka kuba we. Guhitamo neza uko wakigaragariza mu bandi ku ngingo ijyanye n'abagukurura ni amahitamo yawe, nubwo bitarakirwa n'abantu bose. Nimba ubona kugaragaza uwo uri we ku ngingo ijyanye no guhuza ibitsina bibangamira amarangamutima yawe, ni ngombwa ngo wihitiremo abo kubigaragariza ndetse n'igihe cyo kubigaragaza. Bitewe n'igihe, hari igihe ushobora kumva bikoroheye ndetse ukumva wishimiye kugaragaza uwo uri we, mbese nyine nimba ukururwa n'abo muhuza ibitsina cyangwa se n'abo mudahuje ibitsina. Ahangaha rero niho utangira kwisanzura kuba wabibwira inshuti zawe za hafi, abo mukundana, ababyeyi ndetse n'abandi bantu ufata nk'ingenzi cyane mu buzima bwawe. Burya ukuri si icyaha. Amahame y'ahantu utuye, usengera ndetse n'umuco bishobora kuba bitemera kwitwara bijyanye n'uko uri cyangwa se n'uko ushaka, ariko nanone igihe bitagushobokeye kwisanisha n'ibyo abandi bagusaba, nicyo gihe ngo wakire uwo uri we ndetse wigaragaza ukuri mu buryo bukunyuze. Igihe kandi ubona kwihangana byanze, mbese wumva kwigaragaza uko utari biri kukugora, ni ngombwa ngo uvugishe ukuri ndetse ugaragaze neza uwo nyawo uri we mu bandi. Nubwo abantu bose batabyakira kimwe, gahoro gahoro bazagenda bakwakira. Reka noneho turebere hamwe uko wafashe inshuti yawe
umunyamuryango ufite imyitwarire yo gukururwa n'abantu b'ingeri zose, baba b'igitsina gore n'ab'igitsina gabo, mbese abo babihuje n'abo batabihuje, ari byo bizwi nka Panasexual. Nimba wisanze uri kubana n'umuntu uri Panasexual, yaba ari umunyamuryango, inshuti cyangwa se undi muntu uwo ari we wese wawe wa hafi, ni ngombwa ngo umenye neza ko uwo muntu agukeneye kandi ko ari wowe wo kumwumva. Mbere ni imyitwarire idasanzwe mu muryango mugari ndetse ntivugweho rumwe na benshi, bitera ikibazo kuyifite, cyane ko rimwe na rimwe ntacyo aba yabikoraho ngo abihindure. Benshi iyo badahuje imyitwarire n'umuryango mugari usanga bibabangamira kubera kutakirwa neza kimwe n'abandi, bigatuma bumva babaho mu buzima bw'urwikekwe, bakumva ko badateye kimwe n'abandi, bikaba byanabakururira kwiheza mu bandi cyangwa se kwishora mu gukoresha ibiyobyabwenge kugira ngo bihe amahoro bumve batekanye. Gusa nyamara biba ari iby'agahe gatoya kubera ko n'ubundi baba bari gukomeza ikibazo aho kucyoroshya. Kuri bamwe bashobora kubyakira ndetse ntibaterwe ubwoba nabyo, mu gihe abandi bo babibona nk'ikibazo gikomeye cyane mu muryango mugari, bikaba byabatera ubwoba ndetse no kwiyanga. Ibi rero iyo bibaye ku muntu wawe wa hafi, usanga ahisemo no kukwihezaho, bikaba byahagarika umubano mwari musanzwe mufitanye. Ku babyeyi ni ngombwa gusobanukirwa neza iyi myitwarire ya Panasexual, cyane cyane bakaba maso cyane ku bana babo, uburyo bagenda bisanisha ndetse n'uko biyumva ku bijyanye no guhitamo abo baba bo, ndetse n'ingingo yo guhuza ibitsina sexuality. Mu gihe imyitwarire itandukanye n'uburyo busanzwe benshi bumva ko ari bwo bwa nyabwo, ndetse ku bantu badahuje ibitsina, umuntu akaba yakururwa n'abantu batandukanye, baba bahuje ibitsina cyangwa se nabo batabihuje, iri kugenda yemerwa hamwe na hamwe. Kuba umubyeyi yabasha kubimenya ku mwana we bishobora kugorana cyane, ndetse ku mubyeyi aba akeneye kuganirizwa ndetse no gufashwa ku ngingo ijyanye no kwakira umwana we, nk'uko tubikesha inzobere zagiye zibikoraho ubushakashatsi butandukanye. Inzobere mu by'imitekerereze yitwa Dr. Lavella avuga ko mu gihe umuntu wawe yemeye kugufungukira ndetse atekanye, mubaze nimba ashobora kugusangiza ibyiyumvo bye kuri iyo ngingo kugira ngo ubashe kumva neza uko yiyumva, ndetse yewe ubashe no kumwakira. Nk'uko tubikesha inyandiko zitandukanye z'inzobere mu by'imyitwarire kuri iyi ngingo yo guhuza ibitsina n'abo muhuje ibitsina cyangwa se mutabihuje, hari ibitari byo abantu ngo bagenda bizereramo kuri Panasexual, nyamara ngo atari byo, atari nako kuri kwabyo. Ibi rero tugiye kubagezaho ni ibintu bitari byo bivugwa ku bantu bafite imyitwarire ya Panasexual. Bavuga ko ngo abantu bakururwa n'uwo ari we wese, yaba uwo bahuje igitsina n'uwo batagihuje, ntago ngabazi icyo ashaka, nyamara ngo ibingibi ntago ariko kuri. Hari abagiye bavuga ko kandi iyi myitwarire ngo ari inzaduka, nyamara ngo ibingibi siko kuri, bitewe n'imyemerere isanzwe iriho itandukanye. Benshi bavuga ko iyi ari imyitwarire yo mu minsi ya nyuma, nyamara ngo amateka avuga ko kuva kera mbere ya Yesu cyangwa se Yezu bino byabagaho. Iyi nyito rero ngo yaba yarashyizweho mu rwego rwo gusobanura neza ibyiyumvo bitandukanye abantu bagira ku ngingo yo guhuza ibitsina. Gusa nubwo hari ibyo abantu bavuga bitari ukuri, ariko ngo hari n'ibyo bavuga ariko by'ukuri, ari byo ibingibi bikurikira. Burya ngo abantu bari Panasexual bakoresha ukuri ku ngingo yo gukururwa n'abantu, baba bahuje igitsina nabo batabihuje. Muri make ngo ibingibi ni ibibarimo, kubera ko ngo uburyo biyumva babishyira hanze. Bivugwa kandi ko iyi myitwarire inyito yayo ariyo Panasexual yagaragaye bwa mbere mu bitangazamakuru mu 1914, ikavugwa ko kandi izi nyito zisobanura ibyiyumvo by'abantu zikenewe ku bwinshi kugira ngo zerekane cyangwa se zifasha abantu kumenya ndetse no kubasha kugaragaza abo bari bo ba nyabo. Gukururwa n'umuntu ku ngingo yo guhuza ibitsina ni ibintu bishingira ku mpamvu nyinshi. Bivugwa ko rero kimwe n'abantu bari heterosexual cyangwa se abakururwa nabo badahuje igitsina, nyine kuri Panasexual nabo ntago bapfa gukururwa n'uwo ari we wese, ahubwo hazamo impamvu zitandukanye zishobora gusunikira aba bantu gukururwa nabo bahuje igitsina cyangwa se nabo batagihuje.
Mu gusoza iki kiganiro twavuga ko imyitwarire atari ingeso mbi, ahubwo nyine ni imyitwarire iba ifite uko yabayeho. Waba ufite iyi myitwarire cyangwa se uzi umuntu uyifite, cyangwa se yewe ndetse unakeka ko yaba ayifite, gerageza wige kumwakira uko ari, umwumve, umugaragarize ko umuri hafi, mbese utume yumva ko atari wenyine, kandi nawe wige kubyakira ndetse no gutuma abandi babyakira. Ndabibutsa ko ubaye ukeneye guhura n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, imibanire ndetse n'ubuzima bw'imyororokere, twandikire kuri nimero ziri hasi aho ngaho. Uwo waba uri we wese wafashwa kandi ntabwo uri wenyine. Uwo waba uri we wese ni uwo nguwo nyine, kumuba uko ubishaka ntabwo ari icyaha igihe bikunyuze. Gusa nyine ukeneye ubufasha, gana M250 Group Limited tuguze n'inzobere zigufashe, kubera ko kubaho neza kwanyu nibyo turaje ushinga nabyo, ntabwo uri wenyine. Ikiganiro cyo ni philosophy of life. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubategurira by'ubuzima bwo mu mutwe, imibanire ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bidufasha kubaho neza.